Muraho neza bakunzi ba Nisha Creator, urubuga tubagezaho ibintu bitandukanye nk'uko mumaze kubimenyera, tubagezaho ibijyanye no guteka, ubugeni ndetse n'ubukorikori. Uyu munsi rero nk'uko muri kubireba tugiye kujya mu bukorikori. Buriya biba byiza kugira umwuga umenye. Rero nanjye ngiye kubereka kuri bike nzi kugira ngo wenda nawe niwumva bigufashije ukaba wabikora nka business. Ngiye kubereka rero uburyo wakora amasaro washyira muri direde cyangwa ibindi bisuko uko wabishaka. Ngiye kubereka uburyo wakora amasaro meza cyane kandi atagura n'ikiyakora, umva biroroshye cyane. Nk'uko muri kurera rero turi bukoreshe amasaro araboneka, ntabwo bagoranye kuyabona. Turaza gukenera urudodo rumeze gutya, imitwe yombi ngiyi muri kubireba. Tugiye gupanga nyine aya mabara ni y'abarasta, niyo ngiye gukoresha, kuko ndayakunda bya cyane. Turafata uruhande rumwe dushyiremo amasaro ane. Noneho atatu yasunike, hasigare rimwe tunyuzemo rwa rudodo rundi, bisobekerane n'inyini, tubisobekeranye. Angeza ukurure bize bimeze gutya. Noneho tugiye gufata bitewe n'uburyo wenda waba ukeneye design, niko utaka amasaro. Uburyo nyine ngiye gukoresha ndagenda nyatondekanya ahagaze. Ngiye gushyiraho icyatsi mu rudodo rumwe, urajya mu rudodo rumwe no mu rundi dushyiremo umuhondo. Tugiye dufata umuhondo ariwo dusobekeranyamo za ndodo zacu. Urabona ko ni ibintu byoroshye gutangira utangiza amasaro ane, ariko irya kane ni ryo uhita usobekeranyamo indodo zawe. Noneho ahakurikiyeho uruhande rumwe ushyiramo isaro rimwe, urundi ruhande ugashyiramo isaro, noneho irya gatatu rikaza ari ryo gusobekeranyamo, ariho hano h'umuhondo. Gutyo ni kugenda ubikora. Ushobora kuba uri kugakora ari n'ibara rimwe, sisiteme ni imwe. Amabara araba akurikiranye. Tugiye gushyiraho umutuku no mu rundi ruhande umutuku, ufata undi mutuku ariwo dusobekeranyamo.
gukoresha umukara. Nuko ubona tugeze ku ibara rya nyuma ari ryo umukara. Gutya ndi gukora n'uburebure agasoro karaba gafite uburebure bwako. Noneho gusoza noneho tubirinde. Gusoza rero ntabwo turi kugiye mu isaro rya gatatu. Tugiye gufata dushyiremo amasaro. Tuyasunike iri rya gatatu ari ryo dusobekeranya. Murabona ko bitandukanye na kumwe twari turi kubikora hagati. Hagati twafungiraga mu buryo hagati ariko ubu dufungiye ku byo dushyizemo nyuma. Tugiye noneho tugiye kubirinduka, tugiye kudoda tuza gutya. Urudodo riri ubu ngubu ubwo ruri iburyo urarushyiramo amasaro atatu y'umukara. Ni kabiri iri rya ushyizemo nyuma nkuko muri kubibona. Tugiye gutangira undi murongo. Utangira rero turafata urudodo rwa hangaha ruri iburyo ryo bwawe ushyiremo amasaro atatu y'umukara. Noneho abiri uyasunike rimwe risigaye twashyizemo nyuma niryo dusobekeranyamo za ndodo zacu. Keka mwabibonye. Noneho dukurure. Murabona uko bije bimeze. Noneho ukomeza uhita ufata urudodo ruri hasi urunguru. Uru ruri hasi ukanyuza mu iri saro ry'umutuku rikurikiyeho. Noneho tugeze ku mutuku ngo tugiye gushyiramo imituku ibiri. Turashyiramo umutuku umwe undi wa kabiri. Uwa kabiri niwo turi bunyurizemo turi busobekeranyemo indodo. Bimeze dusobekeranyamo indodo. Bimere gutya paka dusoje uyu murongo. So murabona ko noneho tugeze ku kanyuma gasoza. Turacishamo urudodo nk'ibisanzwe. Noneho ntabwo twongera kunyuza amasaro mu rugo hejuru kuko ari ugusoza. Turacisha mu ngoro twanyuze mu isaro. Noneho dushyiremo amasaro abiri y'icyatsi rya kabiri ariryo dusobekeranyamo indodo. Thank you.
nubu ngubu hano no saro kamwe tubiri dutatu tune dutanu tatatu turindwi umunani icyenda turagasugiye noneho kugasoza hano dufite icyenda udusaro naha ni icyenda uburebure hariho udusaro turindwi kamwe kabiri gatatu kane gatanu gatatu karindwi hano ni turindwi hano ni icyenda noneho tugiye gusoza urakegeranya urunguru ruri hejuru uru rudodo tugiye gushyiramo isaro ry'umukara noneho tunyuze hamwe twatangiriye mu mukara turangiza tukongera dushyiremo isaro ry'umukara tubeke indodo yaza bimeze gutya ngiye mbese kugafunga nyine ugasoza noneho n'akandi kagozi nako ukanyuze ku ruhande kegereho isaro ripfukiyeho hano mu rukona nanyujije noneho tugiye gushyiramo ibara ry'umutuku noneho tugeze dusobeke indodo paka tukarangije nyine kose tubikora gutya noneho murabona tugeze ku kanyuma turacishamo hamwe dushyiremo isaro ry'umuhondo ry'icyatsi noneho duhite ducisha nk'aka ngaka twari bunyuzemo runo tumanutse noneho tugiye gusa nk'abakora ipfundo ariko ntabwo turafunga kabiri ufunga gutya rimwe ugenda ucengeza nyine muri utu dusaro
tugiye ku buryo nyine umuntu atapfa kumenya ngo wasoreje.